uranyibukije Simo turebe niba Violette nta kaburushete afite kuko niwe wa mbere ugira kaburushete karyoshye muri aka gace nanjye ngakunda kubera kaburushete kwa afite karibu Simone na Nasene ufite kamushikaki yewe ako ngako ntabwo kabura rwose ngira ngo uranzi impyiko n'umutima n'imyijima nazinga zibi hafi mu gihe turimo kuganira kuri aka gacupa rero ngiye nshyiraho mushikake enye nta kibazo zingahe enye ubwo se urazimarana se none se ubona mfite umuryango muto Simo yampaye abana 2 na nyina nanjye urumva burushete nya atari ubusa wiki none arasezera uko niko Nasene akora rero ntashobora kurya wenyine rwose ngo yibagirwe umuryango we cyane rwose gusa ajya nk'umubyeyi ndamushyigikiye ntajya arenza burushete 2 rwose zinda zimupfunyikira akazishyira umuryango maze bagakora agasosi nabo bakabona ibikomoka ku matungo none se ko twinjiye hatuje kumanura akavumbi tukarenzaho n'imishito twaje gupfunyika inganzwa ziraha pe utiki Simo kwita ku muryango wanjye mushakira indyo yuzuye irimo ibikomoka ku matungo nibyo wita ubuganzwa Vere karame babara rwose nyihera ibyanjye ibindi nzaba mbibarirwa rwose Simo ikese imirire myiza y'umuryango wawe irakureba gushakira umuryango wawe ibikomoka ku matungo ni inshingano zawe ariko Nase ndakumva reka nkubaza ikintu kimwe mbaza ndagusubiza rwose nta mugore ufite ndamufite nta bana ufite nabo ndabafite none se niba washaka kugurira abagize umuryango wawe ibyo bikomoka ku matungo ubanza ukagenda ukagera mu rugo warangiza ugatuma umwana cyangwa ugatuma umugore ariko ntugende witwaje imishiti ibiri mu nzira kandi uri umuntu w'umugabo yewe nubwo nsa n'uwivanze mu kiganiro cyanyu ariko rwose nanjye ndumva Nasene nta kosa afite none se ko umuntu ari umugabo bimubuza guhahira urugo rwe ariko biterwa n'icyaha Violette none se wowe umugabo wawe yagura burushete akazitahana cyane rwose hega nabonye hari n'abandi bagabo bigize abagore usanga bari hariya mu isoko ku mifungo y'indagara babaza nk'umufungo nangaye ngo uyu nangaye ngo hega bakabapfunyikira bakanazitahana none se niba bahahira urugo yewe uwanjye we rwose wimuvuga kuko guhahira umuryango bitamutera ipfunwe na busa mama we ndumva mundembeje ariko reka mbashimishe nanjye nzitahane wumva se gira uti nanjye nite ku muryango wanjye kandi rwose uzadushimira nyuma ariko rero mwabanwe ndetse kwihagararaho mbona abana bawe rwose basa neza kandi bigaragara ko bakora neza no mu gihagararo Nose aho nibyo biterwa n'imirire myiza irimo ibikomoka ku matungo si igihagararo gusa ka gahungu kanjye ejo bundi kabaye akambere erega ibikomoka ku matungo bituma abana batagwingira bagakura no mu bwenge yego rata ibyo gutsinda byo simperuka kubyumva iwanjye rwose Violette karame izo burushete nshyira abana nanjye ndumva nararangaye rwose ntangiye kwishinja amakosa y'ubujiji bwanjye no kutumva inama ntiwumva se kandi se wa muntu we no kuri radiyo bajya babivuga nkabyumva ariko nkabyima amata ubu bawe umwe mu bagabo bita ku muryango wabo bawushakira indyo yuzuye kandi irimo ibikomoka ku matungo jya wibuka ko ibikomoka ku matungo bitagombera ubwinshi icy'ingenzi ni uko bitabura ku ifunguro ry'umuryango rwose reka ngo buryo ubugabo butisubiyeho bubyara ububwa ubu nisubiyeho rwose umva nuko Violette nawe Nasene ndakumva muri mukuri rwose kandi ni ukuri rwose nzasengera pe urakoze ubu nanjye mbigize inshingano zo gufasha abandi bagabo bagifite imyumvire nk'iyo nari mfite maze iwacu ducukubire n'imirire mibi wumva se mugabo guhahira abagize umuryango wawe ukomoka ku matungo ukabitahana ntibikugira inganzwa cyangwa ngo biguteshe agaciro ahubwo bikugira umugabo uhamye ushimirwa kwita ku bagize umuryango we hahira abagize umuryango wawe ukomoka ku matungo nk'amagi amata indagara amafi n'inyama kuko bikungahaye ku ntungamubiri zitaboneka mu bindi biribwa uzaba ubaye bandebereho mu gukumira indwara ziterwa n'imirire mibi n'igwingira ry'abana bityo umuryango wawe ugira imibereho myiza nawe bigutera ishema. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Urunana Development Communication ku bufatanye na Landorex binyuze mu mushinga Orora Wihaze uterwa inkunga na USAID.